Okay, murakaza neza rero kuri tubica na nyero official nko kubizima mungu wanyu iradukunda jiva. Uyu munsi rero nagiye numva abantu bagereranya DJ Benda cyangwa se Titi Brown bakabagereranya cyane bakavuga ati Titi Brown ararenze DJ Benda ararenze. Gusa uyu munsi tugiye kureba ukuri binyuze muri comment. Ngiye kubereka amafoto ya DJ Benda na Titi Brown. Murajya mumbwira ikintu barenze, urajya umbwira ati DJ Benda urugero arenze muri fashion ngo uri kwambara neza nyine. Arenze mu gukundana agize couple nziza abona nyambo cyangwa se DJ Benda agize couple n'uwo mukobwa nduze kubereka. Cyangwa ukavuga ati uyu nguyu ararenze mu byerekeranye n'inuza na dance. DJ Benda agenda mukunda mu byerekeranye na dance cyangwa se Titi Brown ndamukunda muri dance. Tugiye gutangira rero turahera kuri Titi Brown. Tugiye gukomereza rero no kuri DJ Benda. Ndakeka rero mumaze kureba Titi Brown, mwamuretse kujudginga mwanze murebe na DJ Benda fashion ye cyangwa se uko yambara. Noneho mwatagira mukajudginga bitewe n'ibyo murebye, ariko umuntu wihutishije na judginge ahubwo uwarebye akageza ngaha najye muri comment rero avuga uko abibonye. Ndakunda cyane rero n'uwa mungu wanya dukunda jiva kugira uko subscribe. Ciao ciao.